Se chérie, ubu noneho nyir'ibyondo aramutse agarutse, ko ahita atwirukana igitaraganya cyangwa inzu akanayidutwikiramo? Ndakurahisha, noneho naza azagushyiramo ipingu. Mfite amakaro ateye ubwoba. Noneho wamubona ukuntu angana, amahane afite, amurusha ibiro. Ubundi wazaterura ugahita udunda hasi umushinga. Ukadunda hasi se yajya kukurega? Ajya kurega he? Numvishije ngo ni no mu kung fu man no mu karate man. Chérie, yahita yakurangiza. Ubwo nasanga avanga iza Jackie Chan n'iza Michel Khan n'iza Cynthia Khan. Kandi koko hari ukuntu Akankubita bajya baba bari kwicanga. imigeri y'imirabyo y'amarabira, ugasanga ndararamye. Yakurangiza. Karakashe, ibyo bintu biba bigoye. None se chérie, Karame. nungutse agatekerezo. Ntabwo mu bana mwiganye twabona n'uwatuguriza 100,000? Akoze izo telefone uba washyize hariya ziba zisonasona. Wagiye uzi ubu nka nyir'inzu uramutse aje niyo yahera ahatwara? Nihanganira. Izo telefone jya ugerageza uzishyire mu masiransiyo cyangwa Nihanganira rwose. Ubu nka nyir'inzu aje akabura icyo afata, nizo yatwara. Uhita uyifata uyihishe ahantu kure. Ndayihisha, ntabwo bizongera. Ubwo rero nanjye nari nkubajije, mu bana mwiganye nta muntu watuguriza nk'100,000 urimo? Ego, ninde ukigukuriza amafaranga muri iki gihe? Dandira bati. Ariko nkamwe ntabwo nabahaye préavis kwe, nkamwe nabahaye préavis, none reba ukuntu mwigundiriza mu nzu yanjye. Tuzasohoka mbere. Va mu nzira nkwereke, ntabwo nava aha ngaha. Haguruka, haguruka, va mu nzira. Ntabwo nava aha ngaha nta kintu ntwaye. Amezi 3 ni menshi. Va mu nzira cari, inzu si iyanjye se? Kanze ndebe sha, nta kintu na kimwe nabura aha ngaha. Nta n'ibintu bafite. Ndazengurutse inzu yose mbuze ikintu na kimwe nkuramo, ariko ubwo hari iyi gaze n'uyu muceri ndabitwara byose, n'ibirebana n'ibikombe ndabitwara, ariko ndahera kuri uyu muceri. Ntabwo uyu muceri nawuhushwa. Sha, uzi ko naba ndinjije uyu muceri sha, nawuhusha mwebwe mukina n'amafaranga y'umuntu, nta soni? Mwabarezwe mukarya n'imiceri imeze gutya. Mbazana numva uko umeze sha. Twara nyine, ubwo uriyishyuye bihwaniye. Ndawujyanye, nawe mu bwigo numva uko bimeze. Dore wamuheze. Koko landlord uriya muceri aranze arawutwaye. Mbega akagabo wesha gafite inzara, wagira ngo ni muri Ruzagayura cyangwa ni Rumanura Imbaba. Uretse ko njye nakabwiye nti uriyishyuye bihwaniyemo. Nakabwiye nti biraba bihwaniyemo. Ubwo nyine natumukana ubwo bihwaniye. Ntajya nabwo ni twara. Gacagi, gacagi. Meze bite? Ni sawa. Meze bite rata sister? Biraho. Meze neza ariko. None se? Ntako tumeze. None se ko ndabona mumeze gutya? Nyine Ko urumva. nshonje mwana, mwabye ukuntu umuntu ndwana. Sha byihorere, uzi ibibazo dufite? Ibihe bibazo se? Landlord avuye hano n'agaceri twari tugize ngo dushyizeho aragahubukanye, wagira ngo ni ruhurura. Konyine niko kari gasigaye mu Ako landlord wanyu ntabwo ari wa mugabo utuye hano munsi y'inoza? Yego, umunyamahane kubi. Amumenye. Yego shashe. Uwo nguwo. Kuriya ari Umunyamahane. boss wanjye. Umugabo gutya muto unanutse ariko ufite amahane kubi. Uyu uriya ni boss wanjye, kuko njye twari turimo kuvugana na Kararima, arambwira ati hari ahantu ngiye kujya kwishyuza. Umubosi uza agaterura umuceri ku nkono, uzi ko awuteruye kuri gaze? Ariko nanjye aribyo ngiye nanawuteye. Umenya ari cya kigabo cy'igisambo Yajyanye cyawe. n'imboga se? Umva, umenya ari cya kigabo cy'igisambo cyabariraga inyama ku mugozi. Ariko namwe mwarakabije, niyo yayo. Amezi 3 se ni menshi? Mwana. Yego nyine, aho ngaho wanayiberamo ubuntu, ariko Niyo waba umwaka, hari umuntu wemerewe kuza agaterura inkono ku Nase ubwo amezi 3 ni menshi? Umva, yari yaburaye. akayirukanka. Ariko se kari boss ampemba Ni ababosi b'iki gihe rwose, nta Ubwo nyine nta kundi. Ariko yishyuye buriya, nimba munaziranye mubwiye ko yishyuye. Turaziranye kandi ari boss. Mubwire uti wiyishyuye. Ubu mbwati tumukana ako gaceri Twara. uzakarya imyaka 2. Cya muramubeshyira. None Ndashonje, ngo narinje ngo basi wenda ngo ndebe ko hari n'ibiryo bihari nkoremo kabiri ngo nkugurize. None se ubu ino nzu tumazemo amezi 3 urumva atari menshi? None se nyine amezi 3 bivuze ngo noneho mwarakoraga mukizi.